One TV. Turabakiriye mwese abadukurikiye hano kuri Ox One TV. Uyu ni wa mwanya w'ibiganiro tugenda tubagezaho bitandukanye. Njyewe hano ni intumwa ya Rwanda nk'uko mubizi, umuhungu wanyu narimaze iminsi wenda ntanahari. Ndabizi kuko mwari munkumbuye, nanjye ndabakumbuye cyane, ni nayo mpamvu naje rwose numva mbyishimiye cyane mbakumbuye. Uyu munsi rero dufite umutumirwa ugiye kutuganiriza, ndagira ngo buri wese ahari nabazagareka ibyo arimo kugira ngo akurikire kino kiganiro. Ni ikiganiro cyiza cyane kandi kiryoshe, kugira ngo tubane rero buri wese niyicare kuri televiziyo yiwe kugira ngo akurikire kino kiganiro. Ndabizi kuko kibaryohera, kuko tugiye kuganira ibintu byinshi bitandukanye kandi byiza. Umutumirwa wacu rero ni karibu wacu, usa neza cyane rwose. Murakoze cyane. Nawe urasa neza cyane. Turishimye kwikaze muduhaye. Dutangira ngira ngo watangira utwibwira, kubera kuko urakurikirwa n'abantu bari ahantu henshi hatandukanye. Ni byiza ko bakumenya, ni byiza ko bamenya ngo urinde, kuko hari igihe uvuga ibintu byinshi wenda abantu baba bakumenya bati uriya ni uwa runaka, umwuzukuru runaka. Bikaba byiza kugira ngo nyine abantu bakumenye, banumve n'ibyo ugiye kubaganiriza. Watangira rero utwibwira. Murakoze cyane. Wavuze ko twivuga kugira ngo abantu batumenye, kandi mutumenyesheje ko ari abantu benshi badukurikiranye cyangwa bazadukurikirana. Ariko se buriya ubwinshi bw'abantu kugukurikirana nibyo bigezweho cyangwa nibyo bikenewe? Wacisha amasakarongo k'umutuku tibikigezweho. Ku myumvire yanjye niko ntekereza, wenda n'abandi twabihurizaho. Hari abakora ibintu kugira ngo nyine bazaribwe na benshi, ariko tekereza imyaka tugezemo. Ntacyo bigifashije bikidufashijeho. Ariko ijambo rimwe rirashobora guhindura isi, rigahindura imyumvire ya benshi. Ariko mu mazina mu ncamakeya, mu ndimi z'amahanga z'abanyamahanga, reka mbyite gutyo, cyangwa za bene wacu bajya bavuga ngo izina ni iryagukujije cyangwa ni irigukujije. Incamake, amazina yanjye nitwa Bishop Opeje. Niyo mazina yanjye, ni nayo nsa nkaho ntindanye imyaka myinshi. Nayo mazina ari ku byangombwa byanjye. Witwa Bishop n'izina cyangwa niryo bakwita kubera ko wenda Bishop Opeje nk'uko mwarimu bimbajije, nk'uko mbibabwiye. Ubwo nabyo mukeneye kumenya icyo impamvu y'iryo zina rya Bishop n'igihe rimaze n'impamvu yaryo, ndetse na riri umuna ryaryo rya Opeje. Turabisobanura nta kibazo kugira ngo mubashe kubisobanukirwa. Ayo niyo mazina nari mvuze, nkaba umunyamurenge w'umukongomani nk'uko turi n'ubundi. Nkaba umusita w'umunyabungo. Ubwo ngubwo iyo mvuze ngo umusita w'umunyabungo, mba mvuze umurara wanje. Iyo mvuze umunyabungo, mba mvuze inzu. Data yitwaga Rivera Pasteur Kabocho. Sogokuru wanjye yitwaga Rushingana. Iwacu ni Ibubembe, mvuka hitwaga Ibubembe. Ariko kuri ubu ngubu basigaye bahita ngo ni Mubogobogo. Ni iwacu niho kwitonga muri makeya ni nk'uko. Bishop Opeje, none se ntabwo ufite izina ry'ikinyamurenge mu mazina yacu nka gutya abantu bitwa Barushimisha, abandi bakitwa Bacubahiro, ba Mutabazi, ba Byishimo? Wowe izina ryawe ry'ikinyamurenge ntaryo bakwisa ababyeyi? Sinzi uburyo nabasha kubisobanura ngo mbitandukanye ry'ikinyamurenge n'iryahehandi. Amazina ni menshi, hari uburyo umuntu agira amazina menshi, kandi yose yagiye aza mu buryo nyine bufite icyo bisobanura. Ndi imfura mu rugo. Urumva umwana w'imfura atekereza nawe ufite abana. Atekereza ko umwana wa mbere ubigeranyije, ugize ngo urebe uko umwana wawe wa mbere umubona, amazina watangiye umwita n'umukurikira, birashobora gusanga uwa mbere arusha amazina menshi umutoya.
ako sinzi ubwo tubishyize ku munzani wenda twabona igipimo cyabyo ariko uza nawe uzazana icyo gisubizo ubutaha nugaruka umwana w'imfura rero navutse ndi imfura handaciyemo n'imyaka n'itatu batarambona mu rugo mvutse nicyo gihe banyisopeje papa yari ari i Bujumbura yageze i Bujumbura sinibuka neza niba ari yari bimujyanye hagati y'amashuri cyangwa n'ubucuruzi kubera papa yaracuruzaga cyane sinzi cyaba kimugejeje i Bujumbura ariko mama ntwita ngo icyo gihe papa yahise nyine afata urugendo rw'i Bujumbura mu gihe gitoya yari ahamaze hari abantu bitwaga bawupeje i Bujumbura no mu Rwanda naho twarabasanze ubwo twavuga Congo tuza mu Rwanda ubu byagiye bishira bagiye bagira andi mazina ariko cyane cyane bakoreshaga izina rya wopeje ubwo rero abo bawopeje babaga ari abantu babyibushye abyibushye kabisa urumva nyine hari ukuntu bakaga akatu kadogo ubwo nyine bakarya cyane bakiyitaho neza bakabyibuha none ubwo nanjye mvutse baranyitaho cyane umwana wari umaze imyaka itatu batamubona mvuka icyo gihe hari n'ibintu byinshi inka zihari nyinshi abantu bakiri batuye rwose neza bafite ibintu ubwo noneho mvutse bajya bambwira mu rugo ko bampaye amata cyane nakundaga amata cyane n'ubu ndacyayakunda ahubwo sinzi muze kureba uko muza kutugenza tuba twaganiriye mufite agakuru k'amata kabisa ariko nima bitateguye uyu munsi tuzabikora nta kibazo nima bitateguye uyu munsi ubutaha icyo kintu rwose muzacyubahiriza ugushaka inkongoro ubutaha tukazishyira hano akadete utudete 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 n'inkongoro bitandukanye gute ndatekereza ko ntabwo ndashobora kubivuga nabi ariko ntekereza ko utudete atari inkongoro uko ntekereza ubwo ababizi bazadukosora ariko ntekereza ko wenda ari utudete twabaga ari nk'amata wenda ari mu tujerekani dutoya ariko nyine ni nkako abantu bakurikiye Ox One TV bafite amakuru ahagije ku nkongoro n'utudete n'icyo bita utudete ariko muri komenti turabakeneye kugira ngo mudusobanurire izo bintu kandi muzoze mwicare hano kugira ngo mudusobanurire abantu bamenye ibintu neza gutandukanya akadete n'inkongoro urumva abafite aho amakuru n'abatinze muri kiriya gihugu cya Congo abo uwo muntu ashobora kuba afite amakuru ahagije ku nkongoro n'akadete undi muntu kandi ushobora kubisobanura neza ni abantu baragiye baragiye inka ibyo ngibyo ni ibintu ni abantu batatandukanaga n'utujerekani nitwo bakamiragamo n'izo nkongoro ariko urumva nyine kuragira bisa nk'aho byumvikana ukundi kuntu ariko mu rurimi rwiza rw'ubufura rw'igifura nyine ni ugusuhura ubwo gusuhura nyine ni inka wajyanaga ahantu hatari hafi naho usanzwe utuye kandi ahantu hizewe hari amakuru afatika ko hari ibyatsi byiza inka zizaza zibyibushye zizagira ubuzima bwiza zizororoka hatekanye urumva ni ugusuhura ubwiye umuntu ngo gusuhura biba bigaragara nyine ko uri imfura nawe uvuze ngo kuragira ni imvugo nyine bisa nk'aho ari izindi mvugo za ku mihanda noneho nari mbivugiye ubwo nywa amata cyane bampa amata cyane ndabyibuha nakuze ndi umuntu ubyibushye umeze neza noneho papa yambona akambwira ngo akavuga ngo kandi uyu mwana ngo azaba nk'abawopeje bazaba nk'abawopeje kubera kwa kubyibuha none nako bari bameze ubwo izina rya wopeje rimfata gutyo naho izina rya bishopu n'izina niswe 2007 mu kwezi kwa gatatu tariki 18 ubwo ngubwo twari tugeze i Bugande Kampala tuvuye mu Rwanda tujya Kampala
haciye igihe gitoya nk'umwaka n'amezi magufiya cyane mpita nza gushaka ishuri ngo nshake ishuri rero ngo narishakaga biza guhurira na mbonye ishuri rya teoloji ubwo mpita njya kwiga teoloji ndi mu bantu bize teoloji batarageza imyaka 18 ubu wize teoloji yes nize teoloji nize leadership nagiye nkora n'andi makosi menshi ajyanye akora kuyoboka mana ngira ngo n'uburyo twambaye rwose nabonye waje wambaye gutyo mbona uzanye igitabo iwacu noneho agiye gutanga na kimwe cya cumi na kimwe cya cumi buriya si na ngombwa ngo bifate mu gitondo tuba tugikeneye tuba tugikeneye nuko niga rero ishuri rya bibiliya ngo mare kuryiga ubwo naryigaga noneho ubwo najyaga mu mavakanse y'amezi urazi ko hari vakanse z'igihe kirekire amezi zifata amezi atatu cyangwa amezi abiri noneho ubwo ngubwo ngahita nongera nkanga kwicara mu rugo ngahita nshaka ikindi kintu nakora kijyanye n'iyobokamana ubwo nicyo gihe nagendaga mbona aho nshobora kwiga leadership nkagenda nkiga leadership noneho ngo ndangize rero urumva haza kuba tuza kuhatangiza urusengero metodiste urusengero rwa metodiste ruba Kampala ruba ahantu bita Naburagara ruri mu nsengero z'abanyamurenge za mbere zatangiye muri kiriya gihugu cya Kampala ndahazi turi mu bantu bagera muri bake cyane batagera 15 nabwo b'abasore batangije rura rusengero nanjye nari ndimo ubwo urumva nawe ntarageza nawe nti mu myaka 17 gutyo tayari cyo gihora uvuye ku ishuri rya teoloji icyo gihe nari ntangiye kwiga noneho abantu batangira kuyimukira abanyamurenge ariko cyane cyane habanjure amabwa agera nko kuri atatu y'abanyamurenge ndavuga yari atuye muri ako gace hari n'andi ariko agiye atuye mu hirya mu zandi mu yandi makaritsiye noneho ngaho ariko haza kwiganzamo abasore nk'uko mungana cyangwa harimo n'abangana nk'uko ungana noneho dutangira dusenga nka veye benshi ntabwo bumvaga icyongereza abandi ntabwo bumvaga izindi z'ibugande n'ibiki wajya ni nk'uko nguko abantu bahano barimo bagera hano bananira amakanisa y'abanyamurenge bakivumbura umujinya ukabajyana mu nsengero z'abazungu ngo bagiye mu nsengero z'abazungu ugasanga amaze y'amasaha abiri nubwo basenga amasaha magufiya ariko ugasanga nabwo nta kintu yumvishije akanga kujya mu makanisa y'abene wabo bavuga ururimi rumwe guhimbaza kumwe ijambo kumwe ibintu bitandukanye kimwe ngo ntabwo bumvikana ugasanga natwe rero tuhagera amakanisa y'abagande ikiganda ntitucyumve icyongereza twari tuvuye mu rwanda dukoresha igifaransa icyongereza nyine kikiri gikeye utavanga umuntu arabwiriza amata 45 ngo ibintu byose ubikwege kandi tukiri n'abana ntabwo twari twakageramo amahitamo harya uvuga ngo umugabo ufitemo amahitamo ese gusa nk'ukiri umwana uze rero uri muriga muri makeya yego dutangira veye dusenga haza kuba mama aza umusita bamwitaga Kaneri watuye muri Canada turanamushimira rwose mama Kaneri warakoze aduhereza mu nzu yiwe muri salo dutangira dusenga kuwa gatanu ba bagabo baraza egrize turatangira ubwo ibitaramo biratangira andi masengero araba n'abandi banyamurenge baraza n'abandi ubwo abanyamurenge apana abanyamurenge abanyamurenge biratugoye nge navuye muri Kongo mfite imyaka 5 niyo mpamvu ku kadete n'inkongoro natsinzwe imyaka itanu urumva ni mito ya uru uruhinja ubu nta kintu uzi noneho rero ngo ubwo rero turatangiye twava ku ishuri tuje urumva twabaga tuje turi abashyitsi muri karitsiye nubwo ariho ababyeyi bacu babaga bari n'ibyo twatangije insengero ubwo nyine bakatugira amatsiko yo kumva uko tubwiriza dutangira tubwiriza kandi bikamera neza abagabo rero babaga bari aho ngaho bishopu abarevera
ba pasteri nk'aya matitire ahari abanyamurenge bafite ndore ko nta titire batagifite bose babaga bicaye aho ngaho nk'umuntu wize teoloji se ayo matitire yo yavugaho iki ayo matitire ni ni meza ni ngombwa ni nko kuba ku nzu idafite letter box nta hari amakuru nta gisobanura ukora ako kazi ko kugezaho aya makuru biramugora ni ukuvuga ngo nayo kugera bariya bagera hano batanga letre yawe bayishyira muri letter box nuko nyine abafite ya namba bayahawe ya namba y'inzu yawe na n'izina ry'umuhana n'izina ry'ibarabara niko n'ari amazina nayo afite igisobanuro gusa nuko abantu bayakoresha uburyo buda navuga ngo bucuramye ariko ni meza ni nkuko niho kumbaza ngo witwa nde nkakubwira ngo nta sindahita mico izina nta sinakubwira uwo ndiwe nkuko ufite izina amazina abiri cyangwa atatu na pasiteri no mu gisoda n'ahantu hose inzego ni ziba zihari kwitwa bishop bifite icyo bisobanura kwitwa revera bifite icyo bisobanura kwitwa pastor bifite icyo bisobanura kwitwa evangeliste bifite icyo bisobanura kwitwa diakoni bifite icyo bisobanura amakerubi ariko n'amaserafi amakerubi uwo nguwo aho ngaho njya mwumva muri Kenya ko ariho umuntu yadekaraye ko bamwita umukerubi ariko ugasanga umukerubi arashaka kwitwa umukerubi nta ndirimbo afite iza ishobora kuzamura icyubahiro cy'Imana ugasanga nta jambo ugasanga ntabwo arigera yuzura mwuka wera ugasanga nta kintu na kimwe gihura n'iryo zina yahisemo ugasanga ntacyo bimaze nanone noneho aya mazina rero turimo turiyita cyangwa abantu bita iyo bazi ngo niba umuntu ngo yiswe ngo se iswe ngo bishop cyangwa revera cyangwa nabo bakirubu uri kuvuga agahita yumva ko ari ikintu gikomeye cyane ni ikintu gisa nkaho kigezweho kandi gitinyitse muri twe mu birabura cyangwa no mu bihugu byacu bya Afurika ariko ibyiza cy'ibihugu by'abazungu narabikunze cyane uziko aya mazina yose akomeye agenda niho kujya ku isaha igenda gutya uzuko ajya agenda gutya ugafa aya mazina yose bakayita ariko hano muri ibihugu by'abazungu bikarangira uri pasiteri twese aba bantu bose ni abapasiteri bose ni abapasiteri apotre ni pasiteri bishop ni pasiteri revera ni pasiteri pasiteri ni pasiteri urumva bigaruka kuri pasiteri kuko n'izi nzandiko zabo cyangwa ibyo basaba bagira gute bashobora gutanga bagutumiye bagutumira nk'umupasiteri ntibagutumira nk'umubishop yes ni nk'uko rero noneho rero ntangiye kubwiriza ba basaza nyine harimo bitwa ba bishop bafite amazina hejuru bakambwira batangira kunyita ngo bishop twebwe turanashaje ni wewe ufite umurongo mwiza rya zina rero rya bishop rihita rimfata gutyo urumva 2008 kamvuge za 8 mu mezi yaho ngaho kuzama kugeza ubu ngubu haciye imyaka ingahe ni myinshi niyo mpamvu nakubwiye ngo izina ni rigukojeje muri make n'ubu ngubu ni naryo zina ni nayo mazina ari ku byangombwa byanjye ngira ngo urabisobanukiye numva bisobanutse hanyuma rero numvishije waragiye mu bintu by'Imana ukiri muto bigaragara ko mwagiye mubona byinshi ibitangaza wenda Imana yagiye ikora namwe muri aho cyangwa se n'ibyo wenda yaba yarabakoresheje ngira ngo wadusangiza inkuru z'ibintu nka bitatu cyangwa bine kugira ngo dukomeze wenda tuganira kugira ngo abantu bagende bumva ko koko Imana ihari kandi ikora umunsi ku wundi hariho abantu bamwe badashoboye ubwira ngo Imana irahari bagasa Imana Imana mvuga ni ikihe kintu cya danje yakoze kugira ngo noneho hari abantu rero baba barabonye ibintu n'amaso yabo bitangaje ku buryo n'undi muntu wabireba kuri kamera yavuga ati Imana iriho kandi irakora
ibintu bitatu cyangwa bingahe Imana yaba yarakoze muri aho cyangwa se mwanumvise wenda abandi yakoresheje ariko namwe ntekereza kuko hari ibyo mwagiye mubonera n'amaso yanyu watubwira mu ncamake kuri icyo kintu kugira ngo dukomeze ayo ni amakuru dufite ntabwo ari amakuru y'imbarirano cyangwa se y'impimbano ikintu cya mbere navuga ngo Imana yakoze iyo ukijijwe ubusa nk'umuntu uzutse uzutse kandi ubusa nk'umuntu kandi uri ku uhinduriwe isi uzi guhindurirwa isi cyangwa se icyerekezo ni ibintu bishyashya ariko kandi bitangaje rero ikintu cya mbere gitangaje nuko Imana yaduhaye Yesu cyo nico Yesu ikintu ibindi bitangaza ni byinshi nk'ibitangaza hari umunsi umwe nigera twigera gutarama muri urwo rusengero nakubwiraga aho twatangiye dusenga noneho turanezerwa ngo tunezerwe hari muri za 2009 cyangwa n'8 kujya kurangira twari dutaramye nimugoroba ubwo nabwo nari mvuye ku ishuri aho nigaga iryo shuri rya theology aho bita Nansana noneho nari maze gusoma Bibiliya inshuro zitatu nyihetura uko wasomye Bibiliya imara ubu ngubu mu kwezi kwa kane tariki 18 umwaka wa 2024 nasomye Bibiliya ngeza ku nshuro yanjye nibwo nageje ku nshuro yanjye ya 10 uyihetura ukongera ugatangira kuva 2007 mu kwezi kwa gatatu tariki 18 kugeza 2024 tariki 18 mu kwezi kwa kane nimaze kuyisoma inshuro 10 ugasoma uhereye mu itangiriro uhereye mu gitabo cy'itangiriro kugera mu cyayishuriwe abantu bakunze kuvuga ngo ni ibyaye mu byayishuriwe ariko mu mvugo nzenzo ni ibyayishuriwe Yohana niko bivugika neza kuko njyewe ibyo bintu birantangaje kandi igitangaje ni uburyo iyo nyisomye nkayirangiza Imana impereza igitabo impereza igitabo nk'impano nka kurya ukora kose bakaguhereza certificate yawe nange iyo nyirangije Imana ijya impereza igitabo ikaba yambwira ngo nguha igitabo cya Yesaya ndakigutamitse ikama n'ijambo risa nka teme noneho rero buri gihe n'ejo bundi ubwo nasomaga nyisoza ku nshuro yanjye ya 10 nabwo yampaye igitabo Imana ijambo ngomba kuvugaho ubu ngubu ndarifite ndatekereza na nyuma y'amasaha ari imbere wenda hari aho turi buze kuvuga ijambo ry'Imana iryo jambo yampaye niryo ndi buvuge ibyo bintu birantangaje kubera ko naje nigeze kugerageza gusoma Bibiliya mvuze ngo nyisome nyimare ahandi hantu nari ntuye hashize nk'imyaka wenda nk'umunani none ndatangiraga ndasoma mu itangiriro mfashe urupapuro rwa mbere ndasoma nkongere kuri 11 ndafatwa nama mpagarara aho naho niho narangirije mu itangiriro kuri 11 ngiye gusoma Bibiliya yose ngo nyimare none wowe rero kumbwira ngo uyihetuye inshuro icumi inshuro cumi kabisa ami Yesu ndatangaye bikomeye kubera kuko njewe byarananiye naragerageje biza kwanga noneho mbonye byanze mbona kuko bizagorana amakuru buriya yo mu isezerano rya kera ninkahazanaremera no kuyumva nama ntangirira hino mpere hino numva birakunze ariko wowe wabishoboye gusoma inshuro icumi ukurantangaje bikomeye ni izihe mbaraga bituruka kukibwira ngo ubone imbaraga zo gusoma Bibiliya izo nshuro zose natekereza ko mu busanzwe nkunda gusoma mu busanzwe ukunda no gusoma ariko mu gusoma nabwo cyane mu bitabo nkunda gusoma ni Bibiliya
kandi ndyama amasaha makeya. Hmm. Rero mu kuryama Kubera amasaha akazi se kubera bishobora kuba akazi, Hmm. bikanaba no ku kwa kwimenyereza gusomana nimenyereje sa nkaho ibitotsi ngira bikeya. None se ko ugaragara utari wasaza nimba ibitotsi byaragushira nyungana gutyo uzonesha gute? Ntabwo ndi mutoya. Mutoya ku myaka cyangwa ku Nareba iyo umuntu agenda asaza ibitotsi bigenda biba bike. Noneho wowe umuntu wese ukureba kuri kamera turaba mukuru wo kubura ibitotsi. Abasaza ni bazabura ibitotsi. Mu busanzwe nyine kudasinzira cyane ni ikibazo. Yes. Ni ikibazo sinabyiza. Hmm. Ariko kudasinzira nanone udafite icyo uri gukora muri wa mwanya utari gusinzira, ndatekereza ko arimo ko ariwe mwanya mubi. Ariko mu mwanya wa bya bitotsi utagira ukaba uri gusoma, usa nk'umuhinzi ufashe isuka kandi ari mu murima. Abandi bantu benshi kuri abaza biyambaza gusoma Bibiliya ngo ari uko bakeneye gusinzira ngo izitera ibitotsi be na zandi zo ku rwego rwo hejuru bariya ni bakadogo ngo izitera ibitotsi uzupfa gutangira umurongo umwe ibiri itatu uba wasinziriye kare kandi yewe sinzi ntangira primeri mama wanjye yampaga Bibiliya gusoma urazi ko iyo umuntu agitangira kwiga umwana mutoya uko umwigisha kwandika nako umenyereza gusoma. Noneho igitabo ngira ngo hari na kera na library ngira ngo mama ntiyari ayizi kera pe kera tukigera mu Rwanda. Ariko noneho Bibiliya akayimpereza akayirambura akayirambura gutya noneho kaza hano muri Zaburi no mu migani ngi indirimbo za Salomo nkamwe baririmbye murabyumva cyane hano hari akongera akaza hano ariko akaza agatambuka hano mu gitabo cy'umubwiriza akaza akagera hano mu gitabo cy'imigani yagera hano mu gitabo cy'imigani akanyitegereza akambwira ngo ndore ubwenge akambwira ngo ubu ni ubwenge nguhaye ubwenge mama njya mufata niwe mu filozofe nemera tutazitwa n'ubujiji nguhaye ubwenge ntawe nkigira ariko icyo gihe nari umwana ariko ubu ngubu iyo ntekereje ku bwenge cyangwa ndi nko wenda ndi kwiga nk'ikintu gisaba ubwenge gukoresha ubwonko cyane njya nibuka n'amagambo avuga ngo ndore ubwenge ndore ubwenge akambwira ngo ibi bizagufasha yarangiza agatambuka akaza hano bikaba twikubise muri Zaburi akarenga agahita aza hano kuri Zaburi ya 23 ndanahasoma umuriro uratse kandi ni wake nta kibazo ni wake melase treshe levaine grome la koine tanse Zaburi ya 23 aho harabaza bakunda ngo bayisome ariko bayisome yose tegera akaba mela aho pompela kia tanse ego pentecoste haravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena aho andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi anjyana iruhande rw'amazi adasuma asubiza intege mu bugingo bwanjye anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe inshimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye unsize amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekara n'ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose nkiriho nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose amen amen abantu barahunze inzu y'Imana
inzu y'Imana umuntu aba agomba kuyibamo kuyibamo iteka ryose kuko iyo utabaye mu nzu y'Imana iteka ryose uba sinzi ufite uburi igice ibigice agate tukira aho nari mbajije ibintu bibiri cya bitatu Imana yo barabakoresheje kugira ngo abantu bumve babwire nka bibiri cyangwa icyo noneho navuga nk'icyonyine nk'icyo cyo gusoma bibiliya kugira kuri iyo nshuro kuri njye ngifata nk'igitangaza kandi ndakomeje rwose kugeza wenda igihe sinzi ndakomeje ikindi noneho muri icyo gihe mvaho ku ishuri nzaho ngaho dutaramye ubwo nari ndangije bibiliya kuyisoma gatatu ndangije njya ahantu kuri prayer mountain ndasenga hafi icyumweru mvayo ndaza mpurirana n'igitaramo cyangwa ari undi muntu ariko twarataramye turasirimba ngo dusirimbe noneho wagaze ubasha gusirimba cyane ndatekereza ko unabajije rwose wari utaraba munini nari ntaraba munini ariko gusirimba kubishobora ntabwo ari ukuba uri umutoye nta bantu batoye uzi babinaniwe bameze nk'abarwaye kandi batarwaye ntaba n'inusi uzi ahubwo asenze mu rusengero agiye gutarama hatabayemo igisirimba atongera kugaruka aho ngaho gusirimba rero ntabwo bikurikirana n'ibiro ufite cyangwa n'intunzi n'iya pentekosite iba yaramanutse muri wowe ubwo rero turanezerwa turasirimba ngo dusirimbe urumva nari mvuye mu ijambo nsoma ijambo cyane mvuye gusenga cyane noneho ngo dusirimbe mbona imbere yanjye mbona umuntu usa nk'uhagaze ariko urabona kurya uhagarara ukunama nk'uko wajya gutora nk'ikintu noneho urya muntu mbona ari mu ishusho y'umugore noneho inyuma y'uwo mugore mbona azengurutswe n'abana b'abahungu n'abakobwa ariko bamuzengurutse basa nk'abamugoze ariko yunamye noneho mugende ndimo ndabitekereza ndi kubibona gutya nk'uko kwa televiziyo ariko mu gisirimba kurya abantu basirimba noneho mugihe nkibitekereza gutya ntangiye kubitekereza gusa nk'aho ndimo ndakora imibare sinamenye igihe umwuka wera yamfashe aranterura anyuze ahantu mu kadirisha ahantu akantu gatoya kabisa akantu gatoya akanyuzayo anta inyuma hanze ngo nti inyuma hanze ya mashusho ariko mbona ya wa mugore n'ababana nza kuhasanga umugore nyine mpita nkubitana nawe ahagaze gutya yemye gutya ariko hanze inyuma y'urusengero urumva noneho ubwo mpita ajya agaragara aho ngaho gutya ubwo namutambutseho noneho numva ijwi rirambwiye ngo mukoreho gusa akunda konyine gusa uko nguko gusa mukozeho ikiganza akunda nuko ndakubanuka ninjira mu rusengero turasirimba hari abantu se bamubonye aho hanze cyangwa niwe wenyine hari abantu hanze urumva ariko abantu benshi bari mu rusengero abamubonye sinari mbyitayeho urumva ni ibintu nyine by'umwuka udashobora kuvuga ngo kanaka na kanaka ariko umwuka mfata anyuza muri ako kadirishya abantu bo barayibonye baranahari na hano ndatekereza barahari benshi na hano muri Australia barahari abantu babibonye apana muri Australia muri uyu muhanda turimo noneho ubwo twinjira ndongera ngaruka mu rusengero turasirimba turasenga nyuma yaho wa muntu aza kumbona urumva ntabwo twasengeraga cyane ubusa nk'ahantu utuye cyane abantu barakumenya nubwo mutaba inshuti cyangwa musabana ariko baba bazi ngo uriya muntu ni kanaka atuye hari ndangije wa muntu aza kundeba umunsi umwe turahura arambwira ko atigeze amaze igihe kirekire adafite umwana igihe kirekire ngo arangize ubwo nkurikiranye n'ukuntu nari mbonye ibintu n'ukuntu ibyo bintu byakoretse
nitamenya nyine ko wenda ari gahunda y'Imana. Imana hari ikeneye. Kubera ko yunama mubona mwiyerekwa nabonaga ari umugore wunamye usa nk'uhetamye ariko azengurutswe n'abana. Noneho ambwira gutyo mpita mbimenya ndabisobanukirwa. Na nyuma yaho ya doherukana amaze kugera mu bana batanu ariko mu myaka nk'itatu ishize bambwiye ko yitabye Imana. Urumva nk'icyo ni igitangaza. Ayo nama ayo ibyo bindi ni simva ngo abantu bara kuvugana n'Imana ni wowe n'Imana cyangwa muri timu y'abantu. Urumva mwikarisa abantu barabibonye ni ibintu zabaye babona gusohoka mu idirishya bareba. Ibyo ngibyo ni ibintu babo. Cyo ni ikintu gikomeye rwose kandi Imana yakoresheje umuntu mutoya noneho abantu bari bamenyereye kuko twumva ngo ibyo Imana yagiye ikora ngo n'abasaza kera ruguru noneho ubu nyine ko turumva ibintu Imana yakoresheje umuntu Kampala hano hafi muri Afurika ibikoresha noneho mu jene nkabo. Ibyo ni ibintu byiza rwose bigaragara ko hariho n'abajene nyine bahagurukiye umurimo w'Imana. Ibyo bintu tuzabishimye. Hanyuma tugana ku musozo ngira ngo wavuze kuko uko ugenda usoma Bibiliya inshuro ya cumi buri nshuro Imana igenda iguhereza igitabo. Hari igitabo rero Umwuka Wera ngo yaguhaye kuri ino nshuro. Icyo gitabo nyuramo gakeya ubwire icyo ubwira abantu tugana ku musozo. Icyo gitabo nda kukinyuramo gatoya ndatekereza hari aho mfite kubwiriza ejo niho nzavuga ibiri muri icyo gitabo. Ariko yampaye igitabo cya Yeremiya ibice bitanu umurongo wa mbere n'uwa kabiri n'igitabo cya Zaburi cya Yobu igice cya mbere n'umurongo wa mbere n'uwa kabiri n'ayo magambo n'ibyo bitabo biri yampaye. Ariko ijambo rivuga ngo uwo nguwo niyongera kuboneka mu maso yanjye nzamugira imbabazi zanje. Ubona ushaka kumenya neza amakuru. Ijambo rivuga ngo uwo nguwo niyongera kuboneka mu maso yanjye. Mu maso yanjye. Nzamugirira imbabazi zanjye. Nzamugirira imbabazi zanjye. Ijambo ni ryiza. Ubwo sinzi imyaka rizafata. Uwiteka yaguha ibintu bikomeye. Bikomeye cyane. Uwo nguwo niyongera kuboneka mu maso yanjye. Nabo tuzaganira ejo. Nzamugirira imbabazi zanjye. Iyo sisteme ni mushaka iyo sije nta yindi. Muyirarane. Bayumve. Uwo nguwo nasubira kuboneka mu maso yanjye. Nzamugirira imbabazi zanjye. Ntabwo yavuze ngo nzamugirira imbabazi. Nawe wozigira, nawe wozihabwa cyangwa nawe wozitanga, nawe wozisaba. Ariko yavuze ngo imbabazi zanjye. Zayo. Zayo z'umwihariko. Z'umwimerere. Urumva rero ni iryo ngiryo. Urumva rero ejo tubonye umwanya nibyo tuzavuga kandi hari icyo Imana izakora. Hanyuma niriya mutuye PF urabwiriza? Ubwo nakubwira gute? Ngira ngo ntiwari wanabwiye n'abantu ko utuye PF? PF niyo ntuye. Urumva ni naho nahitiye nza. Abantu batubwira ko ari ahantu heza cyane. Ubundi abantu batuye muri PF ni bo batuye muri Australia. Oya. Abantu badatuye muri PF batuye muri izi ntara zindi, izi state zindi, n'aha ngaha muri. Twebwe abantu batuye muri PF tubafata nk'abantu bakiri muri Aziya hano hirya zanuze za Indonesia. Oya. Tubafata nk'abantu bari hafi kudushikaho ariko batarashika neza. Ni heza cyane urumva. Ni heza, ni mu mafaranga. Hari amafaranga? Hari amafaranga, harasa neza. Nyabona. Niyo urebye umuntu uvuye muri PF yinjira mu zindi state rimwe na rimwe uhura n'umuntu ukabasha nko kwirukanga. Abasa ni faranga. Abasa nyine ukuntu bafite ukuntu kwabo basa kwabo. Nyabona watuma dusubira nayo. Hari ifaranga? Tugende. Aho hantu hatindeho ifaranga. Simpatinda. Kubera ko ifaranga bibiri ziva ngo mu gihe cya nyuma ifaranga zizaba ari ikibazo. Ariko ni nziza. Ni nziza kandi rwose nanashishikariza umuntu wese gushaka ifaranga. Iyo ushatse ifaranga uzutunga, uzugira ubuzima bwiza, ujya wihereza icyo ushaka cyose. Kandi ifaranga nyine se, ifaranga hatari ifaranga se ubwo ngubwo umuntu yagusobanura gute? Ni ukuvuga ngo iryo mukora amasaha menshi. Ntekereza ko amasaha muri iki gihugu amasaha aragenwe.
ariko ntekereza ko impamvu nayo mvuze ngo ni mu ifaranga kubera ko ariho hasa nk'aho hari mining amabuye y'agaciro n'ibiki bakora amasaha arenga cumi ngo ni muri cumi n'abiri cumi na cumi n'atatu kandi ugasanga wenda biterwa n'icyo uri gukora ariko none se nk'umuntu usasa igitanda gusasa gusa ahembwe dolari zija gushika mirongo itanu ku isaha yakoze amasaha arenga cumi urumva se nyine zidahari oya nazumvishe nimuze rero mubunge tugende uko zirahari ndumvaga turi muri aziya gabo wabivuze gutyo kandi uganda n'abanyaziya ni ibintu bigoye ni ibintu bigoye cyane peje umugabo rwose unyuzamo akanadusetsa cyane ni umuntu mwiza guseka ni umuti ni ubuzima ubundi bavuga abahanga se ko wowe usetsa abantu ariko nkabona sitiri urakomeje kuba uri siriyasi cyane bameze bite gusetsa ntabwo mbikora nk'umwuga mbikora nko kugira ngo ni nko kukunyuraho utaka ni ukuremera abantu ibyishimo nko kunyuraho utaka mfite panado nkayitambukana ariko urumva ngo wa panado ngatambuka ugasigarana ubuzima nanjye ngasigarana amagara mazima niba kurya ezekiyeli ndatekereza yavuze aravuga ngo yanyuzeho asanga nigaragura mu ivata ndi ahantu habi cyane ntiyandeka ntiyanyuraho arambwira ngo baho ngwino maze ubeho agira ubuzima urumva rero gusa kuganira nunaganira ukabona ukoranye ikiganiro n'umuntu udasetse adasetse ese abo bantu ntimamuri abarozi babiri ra kiba ari ikibazo ntimamuri abarozi babiri guys mbibutsa ko turi kuri Oxy One TV uyu ni wa mwanya w'ibiganiro byiza rwose umusaza hano arimo aradusetsa cyane tugana ku musozo ijambo rimwe cyangwa abiri wabwira abantu kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ijambo nabwira abantu ntekereza ko ubukene abantu dufite kandi tutari dukwiriye gukena ni urukundo tugende dukundane ikindi kintu cya kabiri nabwira abantu ngira ngo ndore ko mwana avuze ngo dushobora kuzakurikiranwa n'abantu benshi mwa bantu benshi mugende mukundane cyane kandi mukunde benshi mukunde benshi mukundane cyane urukundo rubeho ariko urukundo rwuzuye ni uko nguko ikiganiro cyacu tugishoje hamwe n'umutumirwa wacu wopeje apotre ni bishopu wopeje ni uko tubirangije rwose arangije avuga ngo bantu bacu ni mugende mukundane navuze ngo ayo mazina yose azagaruka akagaruka afite akagaruka kuri pasiteri biterwa n'uburyo umuntu abyifatamo abyitwaramo ariko ngira ngo umuntu ababwiye inkomoko y'iryo zina nk'uko nguko ariko ni uko tubishoje hamwe na bapeje rwose abwira abantu ngo mugende mukundane twimakaze umuco wo gukundana twimakaze umuco w'ubumwe kugira ngo ibintu byose bizagende neza ubumwe n'imbaraga urukundo aho ruri rwose nta kinanirana inshuti zacu bavandimwe ngira ngo ikiganiro cyacu ni uko kirangiye kuri uyu munsi turabakunda kandi cyawo cyawo.